Yes, igitondo cyiza kuri mwe mwese mukomeje gukurikira amakuru y'ibibera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Top Kivu News turazindutse rero tubazaniye amakuru y'ibyare bibaye ndetse n'ibizindutse biba. Bwana Pacifique, ndakumva cyane. Reka mbanze nkubwire. Reka ngiye mbanze nshimire abantu rwose badukurikiye ku kiganiro cyane mugoroba. Ndabashimiye by'umwihariko ku makuru twabahaye, mwatubwiye muti muryame musinzire rwose, comment zanyu twazisomye rwose kabisa, mwatubwiye ngo turyame dusinzire, ntago FDLR izahirahira gutera u Rwanda ngo bizayishobokere ndetse na Kongo n'u Burundi kuko hari abaducungiye umutekano. Turabashimiye kubw'icyizere rero mwadushyizemo rwose, natwe buriya nubwo turi abanyamakuru tuba twabonye byinshi tukumva byinshi, nako bakakazamo rero kwa ko mwatweretse ko muri kumwe rwose turabashimiye cyane. Turi kumwe namwe ni by'agaciro, turabashimiye muri make kabisa. Rero reka tubagezeho mu ncamake amakuru tugiye kubagezaho. Reka tubabwire ko Kinshasa yamaze kwemeza neza ko M23 yamaze kugera muri Katanga. Gute rero M23 yageze muri Katanga? Ndetse nanone Kinshasa yemeje yuko ari umutwe wa mutwe wavutseyo bita ngo ni CD Kiwoti. Ibintu nk'ibyo wa mutwe wahavutse twarobabwiye. Uyu mutwe rero bamaze kwemeza yuko ngo ari umutwe washinzwe na M23 ndetse ngo ifatikanyije n'u Rwanda. Gute rero byose turaje tubibabwire, nta na kimwe dusize inyuma. Hanyuma rero nako turi buze kubabwira ko abaturage bari baratangiye guhunga, bamwe na bamwe bo mu Minembwe batangiye guhunguka bitewe n'ibyo twirwaneho ejo yari yakoze. Hashije iminsi muri bira bice bwa Nafisi habera imirwano, byaje gutuma rero abaturage bava mu duce tumwe bakajya mu tundi. Abo rero bavuye mu utwo duce bakajya mu utwo tundi batangiye kugaruka bitewe n'umutekano watangiye kuboneka muri bira bice. Ubu tuvugana rero muri iki gitondo nyuma y'ibyaraye bibaye mu mujyi wa Uvira, igisirikare cy'u Burundi cyateranyije inama muri Uvira. Iyo nama rero iri kuvuga ngo iki cyangwa se yavugiwemo ibiki, ibyo nabyo turabizanye. Nanone kandi wa muntu nkuko twabibabwiye, wa musirikari wa FRDC wasanze M23 baraye bamukanda, barongera baramukanda, bya bindi byo kuvuga ngo ni muri zanzu bita ngo ni ndabyemeye. Hari abamukuye mwandi makuru rero naya. Uyu mugabo yaje kugiraho aravuga ngo biriya byo gutera u Rwanda bagafata Goma, ibiki byose andi makuru yaje gushyira hanze nayo yose turaje tuyababwire uko byifashe. Ahangaha ndabona ibintu bimaze guhindura isura. Pacifique, yes, niko bimeze, turabibagezaho. Hanyuma turaza kubabwira ko Kinshasa ku nshuro ya 12 inama y'abaminisitiri yatangiye. Nshuro ya 12 80 na kangahe ahubwo 82 yes y'abaminisitiri ni 80 hafi. Iyi rero itangiye kuba guhera mu kwezi, ubwo ni ukwezi kwa 10 nibwo nakurikiye amakuru ku gitangazamakuru cyanditseho. Iyi ni kugeza mu kwezi kwa gatatu turimo, iba inama ya 12 iteranye ari igitaraganya. Inama ndabora za nama ziba zitateguwe ngo zimara iminsi zibwirwa zivugwa. Iyi rero ni inama y'igitaraganya ibaye ya 12 kuva mu kwezi k'umunani k'umwaka ushije wa 2025 niba ntibeshye. Ubu ngubu ibaye inama ya 12. Inama zo z'abaminisitiri ni nyinshi, ariko iyo inama z'igitaraganya iyo rero yabaye, ubu tuvugana hari byinshi yavugiwemo, ndetse Kinshasa yafashe ibibazo byayo bayishinza byo kwica abantu hariya Kinshasa, cyangwa se kunyuruza, cyangwa se ishimutwa ry'abantu rya hato na hato. Turaje tubigarukeho nabyo turababwira ibyavugiwemo mu iyo nama. Yes, nanone Uvira hari ayandi makuru tugiye kuza kubagezaho yose y'ibiri kuhabera ku ruhande rwa M23. Rero mwana tubahaye ikaze rero mu makuru arambuye rwose. Akantu ka subscribe ntimukibagirwe, ndetse n'akantu ka like ni ingenzi cyane, ni ibintu bidufasha cyane rwose, bikatwereka yuko muba mwadukurikiye ko turi kumwe 5/5. Yes, niko bimeze. Ayo makuru tugiye kuyabaramburira yose uko yakabaye. Hanyuma bari bwana Fisi kaduhera Kinshasa. Ariko abakunzi bacu reka tubifurize kugira igitondo cyiza. Yego rwose ni nana kibifurije. Sinzi ahantu waruri wowe ari impari, ariko tugomba no kusuhuza abantu badukurikiye bari hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Barahari, hari n'abandi badukurikiye bari mu Rwanda, mu majyepfo, majyaruguru. Abantu badukurikiye bari muri Tanzania, Uganda, mu Burundi, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mu bice bigiye bitandukanye baratwumva. Abantu muri za Mozambique n'abandi mwese tubana ku rubuga rwa WhatsApp, mwese mbifurije kugubwa neza cyane aho muri hose. Okay,
rero Pacifique ngewe mba numva ntatinda cyane nshaka guhita mvuga amakuru ibintu bikava mu nzira. uyu bundi niko biba bimeze nuko nyine no gusoza none rero ikinshasa bemeje ko ngo M23 ariyo yashinze uriya mutwe wa hariya muri Katanga. M23 ngo noneho ngo byanga bikunda ngo iri hariya muri Katanga. Gute rero M23 ngimaze kubazenguruka bapanitse. M23 niko bari kujya bavuga ndetse n'uyu mutwe bakaba bawushyize kuri M23 ariko impamvu yabiteye n'u Rwanda wirwibagirwa. Yego n'u Rwanda nyine bavuze M23 n'ubundi n'u Rwanda baba baruvuze noneho iyo bigeze kuri Kinshasa se subizi si byabaye nk'indirimbo cyangwa se misa mu gitondo muri Katolika. Biratandukanye ariko tubivuze babivuze twe tuba tugomba kuvuga ngo bavuze M23 n'u Rwanda. So rero niko bimeze bashinjije M23 ndetse n'u Rwanda gushinga undi mutwe mushyara muri Katanga n'ubundi ugamije gukora ibikorwa nk'ibyo M23 ikora hariya muri biriya bice. Urumva ni umutwe wa kabiri bafunguriye ngo ahantu batari n'ubundi ni wa wundi umaze iminsi wa wundi wavutse ndetse bakanafungana wa muyobozi w'igisirikare bamuziza yuko ngo igisirikare kiwe ngo kiri kujoyininga abo barwanyi bashya bavutse. Ibyo rero Kinshasa kugira ngo ibihagarike ndetse ikomeze igwiza ibyaha ku Rwanda no kuri M23 bakomeje kubashinza yuko n'uwo mutwe ari uwabo mushya bafonze bawutereka muri biriya bice kugira ngo ubafashe mu bijyanye n'imirwano ndetse uhangayikishe Kinshasa noneho ihugire hano muri Kivu Amajyepfo na Kivu Amajyaruguru ije no guhugira muri Katanga. M23 ni kubakomagura yerekeza mu bindi bice bigiye bitandukanye ngo kandi aba basirikare ngo ntago ari bake cyane ngo ni benshi kuko ngo bagiye babajyana mu bihe bigiye bitandukanye ngo bajyaho ngo bakaba batangiye kuba benshi ngo ikindi bari kurokita abandi basore bashyashya babashyiramo nk'icengeza amatwara ngo n'ibindi bigiye bitandukanye kugira ngo bajoyininge hanyuma bafatanye kurwanya Felix Antoine Tshisekedi. Ibi rero Tshisekedi ntago yari kubyihanganira ngira ngo mu nama yanabaye nabyo byavuzwemo cyane niho banabyemereje ubundi. Yes niho banabyemereje nama yabaye niho babyemeje. Uyu nama rero yabaye bwana Fisi nakomeje gukurura amakuru si by'uwo mutwe gusa kuko hari n'ibindi byinshi bashaka ari n'ibindi bavugiyemo bavuze noneho ko Ikinshasa mu mujyi ndani M23 ngifatikanyije n'u Rwanda ngo bamaze kugeramo hariya ngo bari gushimuta abantu ku buryo bukabije cyane. Icyo nicyo nashaka kutugeraho rero noneho Tshisekedi yanaje gutegeka aravuga ngo muhige abo bantu bashimuta abantu ariko ngiye noneho hano hari amakuru yaho nge mafite ya nyayo ahubwo giye bandwaje umutwe pe kuko ibi ngibi byashinzwaga ubutegetsi bwa Kinshasa hano none se reka mbikwereke bari kuvuga ngo M23 yamaze kugera Kinshasa ngiri gushinja abantu ngiri gushimuta abantu iri kubashimuta noneho ejo bundi bo ubwabo bifatiye abasirikari babo babashinja yuko abasirikari babo bari kugira gute bari kugenda bajoyininga uriya mutwe wavutse babo ubwabo basanzwe muri kugenda babagira gute babajoyininga noneho si ibyo ikindi umuntu wese uvugana uzi ko agira gute ejo bundi ntago bafunze umunyamakuru wari utunze nimero y'umuntu wo muri M23 uwo si yagiye umuntu wese uketswe ko agira isano na M23 n'uyivuzeho ko yari icyo yakoze yagize gute bakumva umukongomani avuze M23 gusa uwo bagira gute baramuritura. Ubwo abanyamerika bazaga sibisha umuntu ku muhanda izuba riva cyane ibyo byose twaranabivuze none bari gushinja iki niki bari kubishinja Amerika M23 bari kubishinja M23 Kinshasa ahubwo niyo iri gufata ibikorwa byayo bibi ikabishyira gute kuri M23 kandi rwose amakuru aratwereka neza ko aba bantu bashimutwa ari Kinshasa ari abakekwa ko baba bakorana ahubwo na M23 uwo babonye wese ndetse n'umuntu ngo bakekaho ibintu bibi wese baramushimuta bakamunyuruza abo bica urumva abo bafungira muri twa tukasho tumwe birirwa bakubitirwamo hamwe bavuze ngo muri ndabyemeye M23 yashyize wa muntu abo bakorera ibyafurambi abo bose bashimutwa n'ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi. Hanyuma Tshisekedi yabonye iperereza ryamutangiyeho ariyo mpamvu yese hamagaza inama y'igitaraganya y'abaminisitiri kaba yabaye ubundi iyo ni inama 12 Tshisekedi amaze ubwe ku giti cye yihamagariza itunguye abaminisitiri batari byabyiteguye ko iyo nama igomba kuba. Iyi nama rero byari yo kurwana n'ibibazo byose byabo bwite ahanini bireba perezida w'igihugu ari we Felix Antoine Tshisekedi. Wabonye ko Ubufaransa bwatangije anketi zo kugira gute
kumukurikirana ngo barebe koko niba ari we wagize uruhare mu bitero byabaye hano i Goma. Ntabwo ari n'ibyo gusa, hari buriya n'ibindi bigenda bigaragara muri raporo, hanyuma raporo y'ibyo babonye bakaba bayitangaza imbere nyine bakavuga ibyaha ashinjwa byose. Tshisekedi rero yabonye ko ibi bintu atabishobora, aravuga ati tugomba gufata ibyari ibyaha byacu tukabitwerera u Rwanda na M23. Sibyo, kubera yuko bazi ko niba M23 yirirwa ibarwanya kandi kanabanesha, bavuga ngo bagomba kugira abatasi. Abo bose bavuze ngo ni abatasi ba M23, ngo ndetse n'abasirikare babo ngo bari Kinshasa bagenda bashimuta abantu buhoro buhoro. Ndetse Tshisekedi yirengagiza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari raporo nazo zaje i Kinshasa zigakora, ariko itarigeze itangazwa ibyo bakuye ibyavuye mw'ubwo butasi bwabo cyangwa se mw'iryo perereza ryabo bari baje gukora kuri Tshisekedi. Yibageza yuko biciye abantu mu muhanda aho kugira ngo bafunge bashinzwe ibyaha bakora, barabica by'ibyo bakoze byo birazwi. Ibyo byose rero Bwana Fisi nibyo byamuteye ikibazo gikomeye cyane, aza gufata abaminisitiri avuga ati ibibazo byose tugomba kubishyira kuri M23. Yego, twerekeze rero mu yandi makuru. Reka tujye mu yandi makuru. Hanyuma rero Bwana Fisi, hari abaturage bari baratangiye guhunga nyuma y'ibitero bikaze cyane hano muri Mfizi ndetse hano muri Mwenga hano mu Minembwe. Bahunga bitewe n'ikibazo cya FDLR zari zimaze imisi zibamereye nabi. Tubibutsa ko muri bira bice nta muriro, nta mazi, n'ukujya kuvoma mu mibande nabwo haba ari kure cyane. Mbese nta gikorwa remezo na kimwe cya leta kiriyo cyerekana yuko abaturage bagomba kubaho neza. Nkaho bidahagije rero, umutekano muke waho ni mwinshi cyane. Abaturage twirirwa tubabwira umunsi ku munsi ukuntu bapfa. Rero abaturage urabizi ko habaye ikibazo nk'icyo cy'intambara, umuti wa mbere babona wo gukemura nk'ibyo bibazo bagomba kuva aho biri kubera, bakimuka bakajya ahandi. Niko ubuzima bwabo buhangirikira. Abana bagapfa, abarwara bwaki bakarwara, abarwara indwara zitari bubone imiti bakarwara. Abaturage rero barahunze nyuma yuko habaye ibitero bikaze cyane mu bice bigiye bitandukanye twagiye tubabwira byose. Uyu munsi tuvugana batangiye kugaruka bitewe nuko twirwaneho imaze imisi irwana, tugira ngo maze imisi mbibabwira umunsi ku munsi mbabwira ati ibitero byabaye Rugezi, byabaye Mikenkeza, byabaye ahangaha Kiku, byabaye hano rwose za Minembwe centre, ahantu nka hose nagiye mbabwira byagiye bibera. Rero mama 23 ifatanyije na twirwana ku munsi w'ejo bigeze ku masaha y'umugoroba nibwo bashyize ibintu ku murongo, birukanamo ino coalition. Ahantu wasigaye rwose na hano bita Poezero niho hakirimo ikibazo gikomeye cyane, kandi naho abaturage baho bose barahunze. Burya Poezero habamo FARDC gusa, n'abaturage ntabarimo, n'abarimo ni bake cyane, bamwe bafite imitima ikomeye. Ubu tuvugana rero batangiye kugaruka mu bice byabo. Nicyo kintu cyo kwishimirwa ubu ngubu navuga gihari, cyo intari za Sarambwe zifatanyije n'amadubu zakoze. Okay, nanone rero katubanze twerekeze tugena Uvira mbere yuko turi bujye hano kuri uyu wa wundi wahaye amakuru M23 uyu bamukanze rwose, turaje tubabwire uko byagenze. Katwerekeze Uvira rero M23 noneho ubu ngiye nshaka navuga ko bidasubirwaho bidakuka. Noneho ubu ngubu navuga yuko iri neza ireba Uvira, habura akantu gatoya kugira ngo ihinjire. Gute rero Kinshasa ubwayo no muri iriya nama bamaze kubyemeza neza, barabishimangira bavuga ati M23 Uvira yose yarayizengurutse, ibyo twigira byose iradufite. Gute rero birashimangirwa n'amavideo bagiye bakurura hirya no hino bakusanya y'amamodoka ya M23 agenda zana abasirikare mu bice byose bigiye bisatiriye iyi Uvira. Ahangaha mu busesenguzi bwabo bamaze gusesengura ko nimba Uvira ikikijwe n'imisozi 15, muri iyo misozi 15 icumi ikabiriho abasirikari ba M23 bahazengurutse. Ni gute M23 itaba ifite ikintu iri gutegura gikaze kuri Uvira? Cyane rwose kirahari cyane ikintu gikaze yabiri gutegura. Wenda ntago ari ngombwa ngo dusobanure operation zabo zose, ariko mu byo kuri namwe mu byiyumvishe icyo kintu kirahari. Hanyuma rero Bwana Fisi, ibyo bintu banabikurije ku byababayeho ejo ku masaza saa moya z'umugoroba. Ubwo nabonye hari n'ubwato bongeye kurasiramo hariya mu ubwato butoya bw'abasirikari bwarashwe muri Tanganyika, bwarashwe n'ubundi n'igisirikari cya M23. Ubwato bw'abarundi bwari buri kugerageza nyine kuvogera hafi na M23 babucomye da. We bajye babucoma niko bigomba kugenda. Ahubwo hari ikindi kintu cyabaye ahitwa Kawezi, na n'ubu ngubu barakibaza ukuntu M23 ikora operation nk'iriya bikabacanga.
gute rero yisobanura iyo operation bakoze ngira ngo ku mugoroba naranyigarutseho ariko twari turi gusoza amakuru hari abasirikare bageze ngo hafi mu 9 bayi mu vetrua babanya dushoka ubwo n'abakomando binjiranye intwaro ziri siransiye zero siransiye bajya kurasa cyane hano mu birindiro bya FARDC ndetse n'abasirikare b'abarundi harimo n'intera hamwe bari bafite amakuru yuko harimo umuyobozi mukuru wa FDLR harimo n'umuyobozi w'igisirikare cya FARDC wihishemo kuko mu barundi buri abayobozi babo basa naho babamaze barundi batinye kohereza abandi basirikare bakomeye ahangaha rero binjiyemo bajya kugira gute gukora iyo operation kubivugana ngo barebe yuko babahagarika mbere yuko urugamba rukara MV turagendera nabikora ariko ntiyabafatisha bitewe naho bari none mu gihe ishaka kwinjira ngo igere kuri mission yayo ku munota wa nyuma intwaro zirabashirana amasasa arabashirana z'amagasini zirashira bari kurasa abasirikare umva barasaga bapfa hanyuma uwa nyuma yarashe arasa umusirikare ahagararanye n'undi abona araguye ajya gupfukama ngo arebe ibibaye mugenzi wo wari uri hirya ku ruhande aba yabibonye abibonye uwo musirikare wundi warusigaye tamurasa isasu rya nyuma risigaye agiye kurasa uwo wundi umubonye amasasa baramushiranye ahamagara mugenzi we wari uri hirya ngaza musoreza igikorwa wa undi birangira avuze Jakaruru subyibuka ko nabivuze avuze ni mugoroba avugije Jakaruru baba sirikare bose bahita babyumva biba ngombwa ko bakoresha rero bitiza ku ntwaro zabo bararasana MV turibonye bikomeye ariko itageze kuri mission yayo ibonye bikomeye ikoresha bya byotsi byabo bajugunyamo barangije baburira mu myotsi ariko ibintu byaba myotsi maze kubakora no muri kibati yarabakoreye ahubwo bajye bayikoresha buri gihe ubundi myotsi ikoreshwa mu rugamba cyane kugira ngo bajijishe umwanzi aho baherereye ewana babatayemo babanza kuzenguruka ngo barebe ko babona abo bayobozi barababurasha barababura harimo umuyobozi mukuru ngo wa FDLR wari waje ko FDLR zavuze ko ibirindiro byabyo bikuru babishyize Uvira uwo mu FDLR rero yari yaje ngo mu bice mu birindiro by'abasirikare b'abarundi biri hano Kawezi ni headquarters zinakusanyirizwamo amakuru rero Muvitri kabaragiye gukemura ikibazo ngibivugana imbere y'uko urugamba rukomera ariko bikaba byarangiye mission yabo ifeirinze bitewe n'iki bitewe n'uwo munyagwa baraburije ngayo nguko rero shuti mukunzi wacu udukurikiye nuko Muvitri byayigendekeye ariko ibi bintu ewa bo mu Burundi byaciye igikuba bakoje bati gute babinjiramo muhari ntimumenye amakuru nabariko n'abarundi nabo bajya bagerageza kwinjira muri mu 23 mu birindiro hako biferinga bataragera barabigerageza bikanga ariko haraho bagiye babigerageza bigakunda da bakabakuramo bagasubira inyuma rwose none se Poezero si urugero rufatika Poezero nabwo ni urugero rufatika ariko kirya gihe wika ko Makenga yatanze itegeko ngo bikure ariko urumva intsinzi n'ubundi iri ku ruhande rwa bande ku ruhande nyine rw'abarwana ku rwa Kinshasa ariko kuko Makenga we yarebye kure ariko n'ubundi stili intsinzi iri kuri bariya kuko iyo batakiza ntago Makenga aba yaratanze ririya tegeko ngo basubire inyuma ikindi bari mu kiragiye cy'ibiganiro no mu kiragiye cyo gutegeka kwa Amerika ngo babiganiro mwana bakuzanyijeho Makenga abonye hari yabikomeye aravuga ati musubire inyuma byiswe rero ko ari ibiganiro byabiteye ariya rero ni ukuvuga ngo biriya byari urugamba rwari bukaze erega nubwo ba Makenga tuvuga yuko barwana nyine bararwana bagatsinda pe ariko sometime hari igihe bigiraho nabo urugamba rukabakomerera kuko bari abahanganye nabo nkuko tujya tubivuga nabo bafite imbunda bararwana ari abantu badashoboye bakabaye baratsinze byose ubu nta bintu by'imivurunga nta ntambara ziriho rero gusaba Makenga ubona ko n'ubundi ari bo baba bakiri imbere none rero Pacifique ndakeka turi kugera mu gusoza reka dusoreze hano kuri uyu wa undi watanze amakuru yego uyu watanze amakuru bamuteye akando M23 yavuze ati sha ntago ibingi bari gutya gusa ubwo hari nibindi ushobora kubuza ati rwose baramujyana hahandi muri zanzu baramukanda koko baravuga ati bahita muninda byemeye ahubwo bataranamukanda bamukojejeho akantu ka mbere kwa kundi hari ukuntu bazana utuyuyuzo akanyundo inshinge inzembe ibiki inkoni ibiki byose bakabikuramburira imbere bagatangira kujya babikomanganya gutya babikwereka bajya kunza bakazirebaho bakazikoraho bafite akantu bakongera bagasubirayo babyita toca bakazikora ariko ntibakubabaze
akagenda akarureba urwara rwawe yamara kurureba bakajya bakurura urwara nyine banza wumve ntabwo uri kushaka kumva icyo ndi kuvuga bakabanza ibyuma babirambuye hariya bakakuza iruhande bakabanza bakakureba ku nzara bagasura bagakora ku byuma bakongera bakaza bakaguhengura nk'umusaya bagafata nk'ugutwi gutyo bakakunyeganyeza bagasubiraho bagakora kuri bya byuma ubwo ariko bari kukubikamo ubwoba hagati bagiye kumbaga barangiza bakazana nk'utuntu tw'utuzi bakakumenaho dushyushye bakabanza bakatugushyiraho ku mubiri bakajya gutegura utundi twuma twavuga ati noneho barangije nawe ibintu bagiye kungura n'ibiki abakongomani simbivuge uyu mugabo rero ibyo nibyo bamukoreye arangije baramubwira bati ese nta bindi by'ibanga ufite watubwira ko tufite amakuru y'uko utizanye gutyo gusa acyumva ko bamubwiye ngo ko utizanye gutyo gusa umugabo yababwira ati rero njyewe rwose banyohereje ngo nze mbabwire itariki bagomba gutereraho ariko biriya ni ukuyobya amarari ahubwo nanjye icyo mfite kindi ni uko hari iyindi tariki batambwiye ayandi makuru yanjye mfite nuko hari iyindi tariki bafitiyeho umugambi wabo iriya tariki si ya nyayo ni ukubacanganyikisha mu mutwe ngo muse nk'abitegura ngo muse nk'abitegura cyangwa mutegereze igitero mu kibuga muhugire ahantu hamwe kumbi hari ahandi babategeye urumva uko ni ukuri buriya emubetura kakantu ko kutagira impuhwe iyo bayihita ko bagira gute bagira ubwoba bavuga ati tugende twitegure hariya tuharindire cyane Goma tuyigire Uvira bagasa nako Bukavu bagasa n'abayibagiwe igahita ifatwa direct Kavumu ikibuga cy'indege kiri hariya Kavumu kigafatwa oya Bukavu yafashwe ibindi bice nuko ngayo ngo korero tayari rero mwabantu ayo niyo makuru tubafitiye yaka kanya muri iki gitondo turababwira ukuri ko tukiri gushaka n'andi makuru yandi tugomba kubagezaho mu kandi kanya reka rero tubifurize kugira umunsi mwiza mani barinde bye bye